Ibanga ry'ubuto. Mbega umunaniro! Ese uyu munsi gutashya utinze byagenze bite, mama? Uyu munsi twagize abakiriya benshi cyane, ku buryo nigeze mbona akanya ko kuruhuka rwose. Uyu mugenzi wawe se murigana, Terezo? Uyu musore yitwa Fisi, turigana, akaba ari n'inshuti yanjye magara. Yo, ni byiza rwose, afite n'akazina keza. Fisi, how are you? I'm fine, thank you. Good. Terezo, kutamuzimaniye se? Urafata iki? Hari inzoga z'ubwoko bwinshi, ndetse hari na ka whisky niba ugasomaho. Oya, ntabwo njya nywa inzoga, ndafata fanta. Oh ye, umusore mwiza nkawe se unywa fanta ute koko? Ni kofi, ntibyumvikana. Mumbarize mama, nanjye njya mubwira ngo wagiye usoma ku gahiye, wenda ukanywa gake, ariko ukareka iyo mitobe, ariko yarananiye. Eka, genda uzane icupa rya Martini riri kuri etajeri muri magasin, ngira ngo yo yayishobora ahari. Nashaka yirorerega, ntabwo njya nywa inzoga. Ye? Reka nzane wumva ko kameze wawe. Simbyumva. Ese ufite imyaka ingahe, Fi? Mfite 18. 18? Uzi ko ungana neza neza n'umuhungu wanjye di? Usibye ko murusha igikuriro, ukaba uri na beau gars vraiment. Mfite se, mama Terezo? Urabona rwose urimo umusore mwiza ufite igikuriro. Uzarangiza amashuri ryari se? Ni mu mwaka utaha. Yo, ni ukugira vuba ukazaza ukambera comptable. Mfite igikobwa hariya n'inkabuka. Waba umusore nkawe rero, ngira ngo naba nsubijwe rwose. None se nakora comptabilité ntarayize, mama Terezo? Ah, oya, nta kibazo, ntakwerekera ugahita ubimenya, keretse niba udashaka akazi. Akazi ko ndagashaka, ariko numva ntakora ko ntize. Oya, wimbwira utyo, ntumakanire nuko. Fisi, dore nkuzaniye na fanta ngo uvangemo niba ufite ubwoba. Erega ndanywa fanta gusa, nushaka ntiwigore, Terezo. Nawe urananiye. Vangamo gake di, nta kigutwara ni ukuri. Oya, ntabwo nsomaho rwose, mumbabarire. Uri umukizwa se? Oya, ariko kuva navuka sindanywa inzoga. Birambabaje. Ah, mwera iyo mitobe yawe mama, ntusukire kuri kawe sikize. Urabaza ibyo uzi nka mwarimu wese ko utizaniye ya ve yawe ukunda? Ndaje, ndasubirayo. Mama, urayinywa nta kindi kintu uyivangiye? Urumva bidashoboka se? Okay. Reka nanjye nzane kamwe koroshye. Ese ubundi wazabaye umurokore nka mugenzi wawe Terezo? Erega ntabwo ndi umurokore, nakubwiye ko kutanywa inzoga ari ubushake. Birambabaje ni ukuri, ukuntu uri umusore mwiza, uri igisore cyiza cyane rwose. Iyo ubusomaho byari kuba ari akarusho. None se Ikofi. kunywa inzoga n'ubwiza bihurira he, mama Terezo? Oya, biruzuzanya. Igikobwa, nkumi nziza, ndinda tujyane, nkumi nziza, wikwihuta cyane, winsiga kandi tujyana. Igikobwa, ariko uri mwiza rwose, eh? Ariko se ko nkuririmbira nkaba mbona utagaragaza ko wishimye mu burute? Yewe, birantunguye, nari nkibaza ku modoka y'imfungiyeho amaferi, byanyobeye. Ko byakuyobeye? Ariko genda wa mwana we Burute, Imana yakuremye kunogereza. Mbega amataye, mbega imiterere, eh? Ariko uzi ko ufite amataye aruta ya gitari koko? Ego. Eh? Mani, ariko amagambo nk'ayo yakuraho ingeragere? Ngo nyakura he? Ko nawe uransetsa cyane rwose. Urabona nabona umukobwa mwiza nkawe ari imbere yanjye koko nkabura icyo mubwira koko? Yego. Eh? Niko mabu. Ariko ndagira ngo nkubaze ikintu Cyangwa kimwe, umugabo wanjye ngeragere. rwose. Ngaho mbaza. Ku tugambo twiza nk'utu, tubwira kangaho umugore wawe mu cyumweru? Byose kandi ubizanye ute rwose? Ibyo ngibyo by'abagore ubizanye utahangaha, ntabwo ari umwanya wabyo, sibyo? Umwanya w'iki se? Ava muri ibyo, ntabwo ari umwanya wabyo rwose. Ubu ndi kumwe n'ihogoza ryanjye, maburutere, usa na bike rwose. Aha, usirikoreye. Ngo iki? Wahereye. Ese irikoreye? Irikoreye ko. Ese waje nkaguha lifuti ukareka kugenda n'amaguru koko? Yewe, ntabwo ngiye kure, iyo lifuti yawe yihorere. Oya, wanze kuvimvira muri iki gitondo cy'imodoka nk'iyi koko? Niko mabo, oya rosha, oya, ngwino, ngwino sha, ngwino rwose, urira mu modoka tugende. Urira tugende sha. Mbisa ngereye, Ngwino mbisa sha. nigendere. Oya, ngwino sha, injira. Ariko uranze ubwo koko? Urampakaniye koko? Ubwo urampakaniye koko, mabu? Ngwino sha, wambabariye sha. Ariko Mana yanjye! Ariko abagabo baragwira ye! Ese buriya nk'uriya nta nubwo amenya ko akuze? Mbe maburute! Karame mama mbaba. Ko nturutse hirya mbona usa n'ukirana n'uriya mugabo mwari mu biki? Yankururaga ashaka kunshyira mu modoka ye ku ngufura. Ariko uriya nawe yigize nkeneye. Nanjye mugaragarije ko ntakiri umwana wo gushuka. Ahubwo uri akagabo cyane Maburute, ndagushimye ni ukuri. Nta mpamvu yo kugukoresha ibyo udashaka, nta mpamvu rwose. Kuba umweruriye nuko ntako bisa pe. Njye ntabwo umuntu yashaka kunshirika ngo umwemerere rwose. Iwanjye icyo ntashaka ndakubwira ntihoya, kandi naba nkemeye nabwo ntiyego. Nubwo ni ubutwari rwose. Hari abakobwa benshi usanga bagira amasoni yo kuvuga oya ku cyo badashaka, cyangwa banayivuga igasohoka ku rurimi gusa, ariko wareba imyitwarire ukabona ari yego. Njye rero yanyibeshyeho. Naringize ngo nawe kiriya kigabo cyarakwigaruriye. Byari kumbabaza cyane koko Maburute, wamenye ko basigaye bamwita umucutsu umumpe. Yewe, nanjye ndabizi ko ariko bamwita. Igitangaza nawe urabizi. Mujye mumugendera kure, ni ukujya mwitonda nyamuneka. Dore ibigabo nka biriya nibyo byirirwa birabya indimi ku dukumi nkamwe, ugasanga bibashoye mu ngeso mbi. Mama mbaba, wihangayika rwose, twarabatawe kandi tuzajya dukomeza tubamagane. Ni byiza rwose, nimubamagane, nimubamagane. Bamaganira kure. Bifite nk'izo ngizo kimwe n'impano bashukisha abana b'abakobwa nkamwe, nizo zigiye kurikora. Ni ukujya mubyitwararika rwose, ingaruka ni nyinshi. Urumva mwana we, ni ukubamaganira kure. Fisi rero, iri ni ryo duka nakubwiraga, nta kintu washakamo ngo ukibure. Biragaragara. Terezora yajyaga abimbwira nkagira ngo arambeshya, none ndabyiboneye. Mbese ngira ngo ariko mwatangiye gucuruza kera. Oya, ntabwo ari kera cyane. Umugabo wanjye yitabye Imana tumaze imyaka 3 dutangiye, kandi yapfuye mu mwaka w'2000. Biragaragara rwose ko mufite ubucuruzi buhamye. Fisi rero, ntuzagire ikintu ukena kiri hano. Ndaguha nomero zanjye za telefoni ku buryo igihe ushakiye wajya unterefone ukambwira ko uje, si byo se? Nuko nabonye kubona telefone hariya ku ishuri biba bitoroshye. Ibyo byoroshye, reka nze nkwereke. Akiriye telefone uzaguriremo agakarita, njye ndaza gufata indi mu rugo nta kibazo. Telefone imeze ityo umuntu nkanjye? Murakoze cyane rwose. Hari ikibazo se wagira? Ubwo nyine numara kubona nimero uzajya ubipa ubundi ngo telefone ubwire icyo wifuza, si byo se fi? Dore nimero zanjye zanditse kuri aka gapapuro. Yo, uri umubyeyi mwiza rwose. Nta kibazo. Aha rero ni muri sitoke, niho tubika ibintu iyo bikiva Dubayi. Aha naho ni mu cyumba, iyo umuntu ananiwe araruhuka. Urabona ko n'uburiri bushashe nta kibazo. Ndabona ibyangombwa byose bihari rwose. Birahari byose. Aho hirya rero ni mu biro bya kontabure. Nuko numvise wowe udashaka kumbarira umutungo. Yewe, kereka mbonye amahugurwa. None se ko niga biology comptabilité y'iduka nk'iri ngiri nayishoboza iki mama Terezo? Oya, nanaguhugura nta kibazo. Wowe uri mu biki ariko? Yewe ukingura. Njye mama, sanze ikamyo imaze kuhagera. None se uje gukora iki udakurikiranye niba imifuka yuzuye? None se wa mukobwa w'umukontabure ntahari? Subirayo yewe, bariya bakozi sinjya mbizera. None se iyo ndi ku ishuri bicungwa nande? Ihute, ntiwirirwe ugaruka hano kandi uhitire mu rugo. Naho rero Fisi, ibyo by'ubukontabure wabishobora rwose. Nta kibazo hano iwanjye. Niko ari njye nawe se, nabanza nkakwerekera nk'amezi angahe ubundi ukamenyera. Ibyiza ariko nuko nabanza nkarangiza mama Terezo. Ubwo wazabitekerezaho, simbizi ariko cyangwa ubundi ko umuntu yiga ngo abone amafaranga, urabona wankorera ukabura iki? Ayo washaka yose nayaguhemba da. Oya, nsigaje umwaka umwe, reka ngurangize mbone kuza mama Terezo. Oya, ikibazo ni uko ushobora gusanga naragahaye undi. Ubwo nyine nikaba ari akanjye nashakishiriza ahandi. Niko se harya nakweretse igitanda wajya uruhukiraho unaniwe? Wahanyeretse. Pfayo nicare wumve ukuntu matera iriho inepa. Oya, Injira nta kibazo gihari Fisi. Oya, nahabonye. Injira fi. Hari umusore ugira ubwoba ariko. Baba nawe ndabona warijemo kare pe. Nashatse kuza kare ngo ntahe hari abashyitsi bari buze mu rugo mu kanya. Yewe mbonye uriya mugabo ngira ngo ningeragere. Nari guhita nikinga hariya munsi y'iriya nzu. Umwihishira iki se? Sha kare namweretse ko ntari uwo gukinishwa. Mwahuriye heze? Dore nigiraga harya ku rusengero. Ngeze hafi y'umunyinya numva imodoka imfungiyeho amaferi. Kuko ndakubwiye amagambo yasukiranyije mu kanya nk'ako guhumbya ntagira ingano. Ariko uriya mugabo ntibamurozera? Nanjye umuntu ushaka kwinjiza abantu mu modoka ye batabishaka. Yananyinginze abonye mubereye ibamba ashaka kunkurura amuvanira inzira ku murima. Reka da. Kora aha rero. Yewe, njye mbona abakobwa nitubasha kuvuga oya tubivanye ku mutima, nta bazajya bakomeza kudukutirizaho. Ubwo se yasubira? Mucutse umumpe we ntumuzi. Ibyo ari byo byose yabonye ko utari wa mwana ushikishwa bombo. Ubwo iyo wemera ukajyamo rero, ari gutangira akagukorakora, akakubeshyeshya utuntu tw'amafuti. Ahubwo sha, sinzi uwambwiye ngo mu modoka yaba huzuyemo amapaki ya shokora ngo agende aho abakobwa. Nawe ibyo warigeze ubyumva? Ubwo nizo yirirwa ashukisha abantu. Ubwo sha. Cyokora Marute, hari ikintu gikomeye nabonye gishobora kujya kidufasha nk'urubyiruko. Mbwira se sha, ni iki? Buriya umuntu agiye yegera ababyeyi cyangwa n'abandi bakuze yizeye bakaganira, yajya baboneraho impanuro nyinshi. Zamufasha se guhangana na ba mucutse umumpe? Rwose sinzi ukuntu kare naganiriye na mama, ambwira ibintu bisa n'ibi twavugaga, numva nkuyemo inyigisho ikomeye. Ubwo se mwari mubihereye kuki? Sinzi uko yabitekereje, nabonye amamagara turaganira. Ubwo rero byatumye mbona ko abantu bagiye bahanurwa kare batagwa mu mitego nk'iyo yose ibaganisha ku ngeso mbi. Ahubwo ngewe hari ikintu numva nk'abajene nkatwe rwose tuba dukwiye gukora mbaba. Ikiheze? Nkatwe abakobwa tubashije kwihangira imirimo, tukagira ubushobozi bwo kwibeshaho, icyo ushatse ukakibona, biriya bigabo bitwiruka inyuma bishaka kuduhonga ibyo ntazi byayatamo. Icyo koko cyaba ari igisubizo. Ni ukuri pe. Kuko abenshi burya bagushwa mu mutego n'ubukene. Cyokora ikiruta byose njye mbona ari ukwihagararaho, tukiha agaciro, oya ikaba oya, nta guca ku ruhande. Uvuze ibyo unyibutsa umuntu wampaye igipanu ngo cy'umukobwa umuhungu yakutirije, Ngaho mbwira rero. ngo yamusomera agatangira akavuga ngo ni ikinyibisirizi, ngo kandi nta nubwo kizi ko iwacu badahari, ngo na musaza wanjye yagiye kwiga, ngo kandi n'akenda k'imbere kamanitse ku mugozi mu gikari. Unyumvira nawe, ubwo si urumva uwo musore koko atarorosoye wabyuka? Yaransekeje. Dore ni ukuri nicyamucutse umumpe mbaba, ngaho ngira inama koko ubu mwitabe. Ibanga ry'ubuto, hitamo neza ejo utazicuza.